Wazanye akaba ari byo yabika, nubwo nduta nagukubita, man. Wese 1000 gusa, ntabwo nagera yampereza, man. Siko nahita nkwita mereza, mereza, ntabwo Ariko gabanya amahane, gabanya mereza amahane. Senyisa zanjye. Gabanya amahane, ariko mu mahame mereza mu mahame ubwire. Namwereka Ese wanyubaha? Ibintu byanjye. Wabaye. Nanjye nawe waraburije nkanjye se? Man, njyewe umunsi wa mbere yuko. Ibaze mu cyumweru gishize nta na rori bubise waraye, tekereza. Oya, tube turetse kuganira kuri ibyo, turarizaho nyuma. Suzi cya cyana se cyangwa iri mugoroba, mwana? Kimwe nakibonye mumanuka naraye. Man, uzi utuntu mwikoreye se? Cyaze wanuze kirameneka. Byadara. Man, reka ahubwo mubwire, sibyo? Urareba muri iyi minsi nabice. Uretse gato, imyenge yose? Man, yose yose nazengurutse. Mubwire, man, sibyo? Ndategereje. Jewe reka nanze nkurabure, sibyo? Ndabura, ibyo nibyo mbanje nizere ko ikintu ugiye kundabura kimfitiye akamaro. Kiriya urafata fresh, man, sibyo? Ahubwo reka mubwire, sibyo? Mu kanya. Mbera nanjye se, man, icyumweru cyose imiriro wapfa kuko wotsi n'idani. Man, cyakoza reka nkurabure, man, sibyo? Suzi kuri petit frère wanjye. Nta kintu naguhisha. Kubera iki se, man? Imiriro mperuka, man, sibyo? Ni Fabrice, man, wayimpaye. Nabwo nari natobotse nyine, nagiye, man. Kumbe na Fabrice arafata se, man? Arashona fresh, man. Kuki utaranda mu mujyi wawe? Wewe uri petit frère, man, mu kintu, sibyo? Ntukishyire hejuru, man. Oya, ntabyo kwishyira hejuru, wabona nanakurusha kumuzi, ariko ubwo ngo umushyire hejuru, man. Ahubwo reka manze murabure, sibyo? Se ubundi se reba nk'ibintu grand frère aba arimo, man. Ngo aba yagiye mu kazi yihinga ibiki. Akora akazi kawe ko mbona nabye yameze nkatwe twifate. Njyewe gahunda nafashe, ewana, ni ukuzajya nirwa hano home nicaye, akaza noneho agahaha nkarya, man, yarangiza. Ahubwo hari igihe tuzanamuteranira tumukubite kujya ku kazi byabwe, niyo gahunda wowe. Oya, kumukubita byo ntabwo byabaho. Kariya se ni akazi, man. Umva, ahubwo mubwire, sibyo? Njyewe akazi kose bampa narakatiye. Gahunda yanjye ni ibyana nyine, man, nanashyiraho fresh. Kubita ibintu gusa. Wallahi, man, gahunda ni iki? Gahunda ni Ni ugukubita, ni ibyacu kabisa. Ahubwo reka murabure, sibyo? Mu kanya nyine, nko mu masaha ya saa 8, hari umwana nyine urangwira, kandi nshaka ko agera hano, uri kumva? Nafashe, sibyo, man? Nta miriro, nta kintu. Ko Nafashe. Nawe ku bintu by'ibyana uri kundisha umubu waraye buri munsi, ibyana ibyana, ubwo urumva bizashoboka? Umva mubwire, sibyo? Ahubwo, man, weho niba ufite n'icyana, man, ndavuga iri demu nyine. Ndabyumva. Weho nyine warirabura hakaza hakiri kare, nanjye mu kanya ngiye kujya gushaka, man. Nase, man, ahubwo tuvuye mu bintu by'ibyana, nta bintu se by'imenshi waba ufite, tukareba uko twigenza? Narakubiswe, man, narakubiswe. Warakubiswe? Reba uburyo isi nyine ukaragamo n'uturinete. Basi muri iyi minsi ufite, man? Cyane, ndagifite kimwe kirenze kubi. N'ibisazi wakira. Cyaze, wallahi, uzi, man, nta n'imiriro mperuka. Ngahe basi. Ibintu byabaye, man. Turi bamwe, man. Ese ahubwo nta kantu witwaje? Sha, reka manze mubwire tu, sibyo? Ewana, kukurabura ngo ndagafite ntaguswe fu. Nakareka wambera nkanjye se. Ewana. Uri kugakorora neza ariko. Umva se. Uri kumva koti ka saa yine. Ahubwo reka manze negeke ko watagira unshishamo ijisho. Ubu none Men. icyana kigiye kuza ugikubite sha, uraba uryoshye. Nta nubwo ndigera amenya igihe nasoreje. Yego sha. Ahubwo man, uzi, nshaka kujya kurebana cya ntuzana cya Kenimani. Kare ariko. Ntabwo ari muri aya masaha. Ndaza kumugwiramo man mu masaha ndaje kunyinyira akana sha. Gake gake ukimanukira. Ahubwo uribeshya unyitambike man. Ibintu byo kuba petit frère wanjye. Mama nize subizi. Ibintu byo kuba petit frère wanjye turahita dushyira hasi, twiyitirire bene. Ahubwo akira kururaho wana. None se ko mbona man dutoboye? Oya sha mwana. Isake man, umusini ujya kuzana Sha man. Nta kintu ndiho man, ibaze icyumweru cyose na sha nawe. Njyewe ahubwo ndwanye kuri aka kari. Njyewe reka manze nkurabure. Njyewe ubu ngubu niyo wampa akazi ko mu biro, ewana niko ubundi nakora. Mbere na mbere zurajya kuvuga ko mu biro, amashuri primaire yicaza mu biro. Mfite amashuri yanjye anemeye primaire. Ye gushaka kujya mu biro. Ahubwo niyo njyewe wampa man akazi k'iki, ntabwo nafata man. Nyira pole pole. Karatobotse, Gake gake. Karatobotse, Nta bintu bunkoreye man, sinzi. Karatobotse, karatobotse, karatobotse man. Ndi kubona ari 3000, si 3000? Ureba kure man, 3000 byuzi koko? Cyangwa man n'imyotsi ni ibiceri man. Ndi kubonamo ubururu n'umutuku neza, urumva? Ntabwo uri gufata fresh, njye ndi kubonamo inoti. Umeze fresh. Amakuru se? Mumeze neza. Ni fresh kabisa nari. Akazi karabuze ni danger. Cyakora uyu munsi nari nabonye ikiraka, reba ahantu nyine ndi gukora. Twari turi gukora nyine ikiyede. Turimo dutunda amabuye ahantu ku ishasi ukuntu. Sha ibintu ni isazi man, ni danger. Ba petit frère se. Nabo bari aho ngaho tu. Nyine turacyabana amahudu. Nta kazi bafite. Byaranze, nta kazi bafite, usanga bibereye mu byana, mu bintu by'amatabi. Nyine iby'akazi ntabwo babikozwa. Banisha barakwamye kabisa, akazi ntabwo bagakozwa. Mba mbabwira ngo bashake akazi bahige n'ibiyede, ariko wapi, bikanga, ngo bari mu bintu ngo by'amatabi, ngo ibyana, ni ibyo ngibyo nyine baba bibereyemo tu. Sha ni isazi kabisa, gusa iminsi izababwira tu. Sawa ntari imana, ubwo turi kumwe tuzagira tuzavuga. Mbase mwana, reka mubwire ngagufasha. Asa ubwo wazanye nkayabika yose man. Nanjye ndayabika man. 1000 man, wazanye akaba aribyo yabika, nubwo nduta nagukubita man wese, 1000 gusa ntabwo nagukubita. Hano mwese. Mwese agiye ba nzi ko nari nyafite, bigenze gutya. Ese gute? Ese oya, ntabwo byumvikana ko nzi se ko nari nyafite. Ese ntabwo nyatayeho? Ese mwana we, ese ndabigenza gute ra? Ese sha, ntaje kabisa. Yagiye ba gahunda bantu. Nta kintu Gusa ugomba ntabwo kubona. twari twabivuganye man. Aya mafaranga nayo nayapangiye man, reka mubwize ukuri. Ibintu wabonye. Aya ngaya 2000, si 2000 ndahahiramo man. Yagiye man rero. Nta kintu. Gahunda ihari ni iyihe rero? Gahunda ihari sinaguhaye 1000 se man. 1000 gusa twatoraguye angahe? Ni 3. Twatoraguye 3 kandi njye nayo nayapangiye man. Wayapangiye iki kari pasupasu? Mereza hano mwe. Oya man. Urashyira hano senyisa. Njye nari nayapangiye man. Wayapangiye iki? Nanjye 500 nagipangiye nkimara kubona. Ngaho reka twumvikane man. Twumvikane umereza senyisa zawe. Ah man, ubwo ndi grand frère wawe, uri petit frère Ibyo wanjye. ntabwo bindeba, mereza senyisa zanjye ni yamereza man. Siko nahita mwita mereza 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 mereza. Man, Oya man, ariko ukeburira iki man? Man, nawe ngaho ushaka ko nyakwaka. Uyambura ndari. Tuza, man. Mereza senyisa zanjye. Man, tuza. Mereza. Ako wayi ko. Mereza. Wakoze iki? Mereza senyisa zanjye ma. Mereza mereza senyisa zanjye ma. Nyakwaka. Eka ntabwo uyamba, ntabwo uzana. Kureka man. Ntabwo uzana, ntabwo uzana. Twumvikane man. Twumvikane, twumvikane ikiro y'amano yama. Mereza senyisa zanjye ma. Umva sindaza Mereza. Ndaza kuyagwana. Mereza ariko. Nyine reka twumvikane man. Mereza amafaranga yanjye. Twumvikane man. Mereza. Winiga man. Munigitsi mereza senyisa Utamwica, zanjye. utamwica. Oya me namwica man. Kuri senyisa zanjye. Winiga. Ubundi se mu rugo ufite Man, njye ntiwongere kunshwanya. Oya, Ageraho kugira ngo oya na, oya na, ukamwica, kwegerayo. ntabwo yacikame. Ntabwo yagukiza Mbese cyose cyane. upfuye iki? Senisa zawe njye nari nabipangiye man, njye nari Ibiki se nabipangiye. mwapanze? Ibiki mwapanze? Mereza senyisa zanjye. Utamwica ariko. Ntabwo mwagize ko ntambara kugira. Umva Ubona mene ureshya gutya ukagira ngo ngo Oya, Mereza senyisa zanjye. Man, oya. Vaho. Sekiza ziki. Aravuna. Wajya ureka amahane we. Aravuna. Amahane amaki avuna. Meri rero Wajya ureka reka amahane. reka mereza senyisa. Mereza senyisa zanjye. Man, kuba. Vaho utamwica ariko. Vaho utamwica. Egerayo. We wakwegera ujye umenya ko ntambara kugira. Umva We mene na. wakwegerayo. Nawe Meri, ujye ugabanya twumvikane. ujye ugabanya amahane. Meri Guma. twumvikane. Guma aho ngaho sindi mama wawe. Meri, Guma aho ngaho. Urashaka iki ariko sha? Guma aho Urashaka ngaho. iki? Meri ntabwo mereza. Urashaka iki? Ntabwo ntabwo Ariko mereza. gabanya amahane, gabanya Mereza amahane. senyisa zanjye. Gabanya amahane ariko. Na- Guma hamwe. mereza se- Guma hamwe umbwire. Ariko se Namereza wanyubaha ibintu wabaye byanjye ute? Wabaye ute? Namereza Guma hamwe ibintu byanjye. umbwire. Abantu wagiye Namereze. Guma hamwe umbwire, byageze bite? Mubaze nawe arabizi. Byagiye ubundi mu amafaranga rugo. yantwaye. Ubundi mu rugo upfa iki mumbwire. Mwe muhora muryana nkaho mutavuga. Mwajya mumenya ko muvuka. Ariko se wowe amahane yawe Reka wese wumve agarukira nyine. he? Numve se iki ngombwire. Mereza senyisa zanjye. Nase icyo nicyo sex se Nicyo kibazo dufite. Nase byagenze ute? Nakubwire nawe dore. Byagenze ute? Wese yakubwiye. Izo Wamubwiye. sex ndi kumva ziri hese ubundi ninde uzifite? Senyisa arazifite Ziri zanjye. hehe? Na sekisa afite meruka amafaranga mwagira. Ariko mwajya mugabanya amahane. Amafaranga yayo. Wambwiza Kandi ukuri wowe ugira amahane. Wambwiza ukuri me. Ugira amahane. Na senyisa zanjye ufite. Sex nyine zigenda zite? Mubaza arabizi. Izo sex zavuye he? Eh? Izo sex zavuye. Ko nzi ko nta hantu mukora. Mukuru wanyu aba yagiye mu kazi akabasiga aho ngaho. Aho mwe mwagiye ngo namwe mukore, ahubwo ugasanga mwateje Reka amahane mubwire gusa. njyewe. Byagenze Nakubwira. byagenze ute? Akomere reka nanjye manze mubwire sibyo? Petit frère yakubwiye. Nakubwire sibyo? Wanze kubwira Meri uko Petit byagenze. frère Wese yambwiye. wamubwiye. Ngamereza Nakubwiye. senyisa zanjye. Genda babwiye ngo noneho ndabiyamye. Ntagende n'umuntu wongera kunsakuriza kandi ubu ngubu nabihora kandi wasanga bakugaraguye aha Ako ngaha. bagaraguye. Wanze mwambwira ibyo bintu byari byo. Unyimye ibintu byanjye. Se ni ibiki? Unyimye ibintu byanjye. Ibintu byawe byiki. Ubundi ni ibiki? Oya, Najya wamereza mureka ibintu kuntesha byanjye. umutwe no kunsaza. Unyimye ibintu byanjye. Garafura akira amafaranga. Muhereze 2. Ibiki se? Muhereze amafaranga. Ubundi se wigiraga iki? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki ubundi mukoze? Ibi ni ibiki? Ariko ubundi mwajya mureka kuntesha umutwe. Murareba agakino mu nkinyi. Buriya mujya mumenya ko nababyaye. Mujya mubimenya.